papa, wari kamfasha gukora umukoro konani. Tanyumvira iki cyana di? Undi mwagiye mubanza mugakura, ukabona ko bajyana kwiga. Fata umwana w'imyaka ibiri akamujyana kwiga koko. None se ko mwarimu aba yatubwiye, ujya nimudufasha n'iki n'iki? Wakana ubundi njye nigana nawe. Kubona ukomanya utubona urenga mu kujya gukora devoire. Abantu babatangiza mukiri bato nibo babaduteza. Hawe koko. Undi tutwarize bari. Ibyo byiga. Ndakabura umusinga wambeshyiga. Icyo kintu n'ukuri ntago nzahamukira. Cyakoza mwana wanjye, baza nyoko niwe ubika ibintu ashobora kubazaho kiri pe. Baza nyoko. Kigisaza. Bruno! Bruno, ngwino ngutume. Bruno, cyana ntabwo ari cyo ndi guhamagara. Cyana byubira suzugura. Ariko reka mwereke. Ariko Bruno, uri kubona imigati koko ndayigengenye ne nkayima. Waje ukamfasha mwana wanjye kwifu turi giye kunzinda. Bangu kasha, izire ma, izire. Yamigatiri, asaudetsi z'umuhungu wa umwe. Ku muhungu wanjye umwe. Ipopotame. Ruziramira. Kamerewe. Tuzi no kuza ku ruzinda gusa. Ntabwo akwita umuntu atavuze ibintu byo kurya. Nyerani ya mweru fie. Eh. Mwenyana ni ya mweru sha. Uratuka so ntaso. Angano nkama sakaramenzi. Nikite kure fanye tume mitwe mu isanzu. Yote sha. Nizere ko amafaranga yafasha yararambitse ari akumeza. Yote. Wei popotame. Babonye ko kuza kwizana bya byakunaniye. Ubu ngubu bare nkaho umutwe wawe utaye mu rugo. Utavumbura urwo runwe rwa rudoda nk'imashini. Ubeshye uvuge noneho. Urashaka undi se. Magive sha. Mukanya ndakwirukana kabisa. Manza rero wambaniye abakirigiye uhagariye aho ngaho namukira numwe ndi kubona. Niba utu dupfukamunwa dutuma batatubona neza. Turashaka mitwe. Uziko musetsa sha kudatuka ibyana burya nibyo bituma bitumenyera na wakana ni so sha wak
akana ni se ese sha tazivuga ko ngewe se ndaka tutarwanira hano eh ibintu byo kurwana nabirimo ahubwo bahe miti yanganye cyano mfite miti yu ihamagara kuri Mars kuri Jupiter ndetse n'ikindi ihamagara no mwijuru kwa mayini tahamagara mwijuru ahari iki cyagenti cyarasaza musa kabangamye bimbibiye umva mbabwira ubundi imana ihamagara abantu batajya bayihamagara rero nabyo mushaka mwagura amayinite hano kugira ngo muyihamagare kuko ibahamagaye byababera ibibazo uri umuryo guhanguriye ngufu mese sha iyo miti yawe uri kwamamaza utyo ntukanshanga ariko ubonye twe tuje kwishakira mu kabarisi ariko papa ikigabo cyo kenyeraho kiza amahoro twakoze mwihorere mwana nuko buriya tutakicimbwa yabaye twicimbwa uyu nawe tuba tumukubise aya wenda aho ngaho nari nkinnye filime rwose ahubwo se bose guhamaye inite yangahe eh guhamaye inite yangahe kiraya senkani senkani bose Rwanda si udasiba kunsebya muri nsanganyamakuru mu senkani gusa ariko ikintu byo kugenda uzo zwo wasasanga henkani cyo kwite ku byo ndavuga cyo senkani Mwanchira hangaye senkani cyo kwishyiza muri cyo dosho yego bose ndagwa senkani ekibwe nindo kuza mu yinto senkani ninde senyi ariko se sha nkawe bavuga ni usibye umu agent tekereza nk'igihore wari wibeshye nabo ni ngengura inite miliyoni ebyiri popotame gusa kureba izi ni ukuza kinsa kuriza gusa kinkanuriye amaso ibyese wagira ngo ni biye ziri muri dogoma icyo bizi ni ugukanura gusa ariko sha amafaranga mfite ubundi none wowe wari usimbutse uri uhurura niki hari habaye iki hari uwo uri gutabaje nagiye mwemera ko umuntu aba gushaka amafaranga nawe koko ushaka kundwanya ndetse gato mbereka akantu ndabona mwebwe mutarasobanukirwa imbaraga z'amafaranga uretse mbereka akantu burino uri redi ok reka nze mbereke amafaranga burino gihome ushaka gukubita gahoro reka njye n'umwana wanjye burino wanjye sha agiye mwemera ariko turaba turi miliyoni ebyiri z'amayinite nje kwishyura hano ahubwo sha ntabwo urangiza kuyashyiraho ndangije kuyashyiraho ubwo ndangije kuyashyiraho rwose reka tumuhamagare sha haraciye iminsi rwose tumuhamagare rwose bigenze bite wacyana papa nakunaye nibagiye kukubwira ko neza ubundi wagujije none uguze amayinite ya senkani ubwo nyine warishyuye yumvira umucyana agacika icyangize gangsta mwana wa harya ntuzi kwiruka yego ugusigaje iki ubusa aka kanya miliyoni ebyiri zishizeho mutanabibye ukankubitira n'ubuntu muretse uraje umbone kanze nkwereke run